Mbabwire rero. Mwa bana mwe, murabona twareshye tukiri bato, sibyo? Murabona iwacu badusize turi abana, dore dutangiye uburushyi, sibyo? Ariko ni mwihangane pe, njyewe ndagira ngo tutongera kurara muri bordure. Byibuze uyu munsi turebe ko hari ahantu twajya kwihingira, sibyo? Mwe mushyize ibintu hasi. Jose, mureke tuganire. Ese kuko ni muri kubona ko ari mu muhanda? Oya, cyangwa nuko muri kubona ko ari kwicara, nijoro? Mureke kwicara, nimwihangane. Nuko muri kubona ko ari nijoro narushye. Murabona twaraye ijoro, aba twaraye ingange, ariko uyu munsi dushaka uburyo bwose tutarongera kurara ingange. Ngaho nimwihangane. Ariko Jose, njye hari ikintu njya nibaza. Ubu buri gihe, buri gihe, buri gihe tugenda twikoreye agasambi, turi kwimuka. Ubu koko ntibazadusanga mu nzu z'abandi None se bakaduheramo umuhini? Turabona n'inzu y'iwacu bari baragize gute, barashyize barayigwatirije, none dore yaragurishijwe, barayifatiriye. None ubu muragira ngo bigende gute? Ndebera nka Habibu, ndebera nka Habibu kwe. Habibu si we Rero bucura, si we n'umupira bucura bwacu. wamucikiyeho none. Si we bucura bwacu. Reka None mbereke rero, ndebera. sibyo? Reka mbereke umwanzuro. Urabona ni wowe ucangamutseho, ugiye kwirukanka, sibyo? Uzenguruka hano hose urebe ko hari ahantu ubona ikizu kidakinze, ubundi ugaruke utubwire. None se Dore ko iri joro twahiyengeka. None se Oya, njye nakoze ihangane. numva muharandya n'ukuri. Reba, Ihangane. reba, tumaze iminsi 3 yose tutarya. Ihangane, turashaka. Ubu se koko ejo Ihangane, nzabaho? None se mbigenze koko? Ubu ejo nzabaho gute ko? Nubona aho kuryama, ibi ngibi ubisize hano. Ihangane rwose, ihangane rwose pe. Noneho muragira ngo bigende gute? Wowe cakara. Ujya kureba ahantu hari ikizu kidakinze. Uzenguruka hano ahantu hose urebe ko hari ahantu wabona ikizu kidakinze. Ariko numvishe ngo muri aya mazu harimo abantu b'abagome. Urebye nabi ni ukuryama tudasinziriye, kuko usinziriyeho gato umusaya uguhita bawumena. Wihangane rwose, mwihangane, sibyo? Reka ngende, reka ngende rwose. Rero ko ture kubona ni ukuri. Joseph, reka nkubwize ukuri, reka ngende, ariko ubutaha namwe muzajya mushaka ahantu, ntabwo ari njye uzajya uba muri kugenda uri kure. Oya, nta kibazo. Muragira ngo bazameremo umuhini. Nanjye ejo nzajyayo. Ubanguke, tujya kuba twicaye hano. Ariko reka mbabwize ukuri, mujye muri menge, dore hano hakunda guca abantu babagome, hakunda no kunyuraho abantu babafishe. N'abarozi. Ehehe, bahita batukana. Abarozi hano baguruka bagendera ku mabati. Noneho dore nk'iki ngiki ntikiba kizi kwiba. Dore tujya kwiba, dore tujya kwiba buri munsi, n'iki ngiki ntikizi kwiba. Bakagifata. Se tugende tujya Hano yanjye. Baburetse, reka ngende. Umva, tureke tuve muri ibi, tuve muri ibi, Uretse wagicucu. tuve muri ibi. Umva, Tugiye gushaka ahantu turi burare. reka tuve muri ibi, reka ngende hakiri kare. Ngaho ugenda. Ni ukuri pe, reka ngende. Uradusanga hano. Eh. Ngaho ugenda, ba wicaye, ba wicaye, dutegereze turebe igihe ari buze. Ahantu hari abarozi ngenda hatinya, ndingiza. Abarozi iki? We tuza, tuza. Naramuka abonye ahantu turi burare uyu munsi nta kibazo. Urabona ijoro rega, ijoro. Nibadusanga bakadutera. Nta by'abarozi, nta by'abarozi, nubwo haba abarozi ariko. Ariko ngo iyo wariye ibyatsi ngo abarozi ntabwo bakujyana. Turabirya, turabihekenya. Ngaho tuza, tuza tumutegereje turebe kwaza. Joseph we, Joseph, Joseph we, Joseph, si abantu basinziye koko kano kanya? Ibira n'iki ngiki cya Habibu, ni ukuri kw'Imana. Joseph, Joseph, Habibu, jye Mana y'isi n'ijoro, mwebwe muzatuma badutsinda mu nzu z'abandi. Muracyasinziriye koko? Mwari muri nahabonye n'ukuntu hateye, ni ukugenda umva tugenda nk'imbeba zinjira mu mwobo. He, zana hano mbatwaze, zana mbatwaze, zahaguruke, zana, umva, zana tujye, fata intebe tugende, haguruke, haguruke. Ni hano, ni heza, ni hano muri ka gace ko hepfo. Turara mu nzu z'abandi, arize aho hantu koko kumva haba. Mbese ntabwo uhizeye? Ahubwo reka nkubwire, reka tugende hakiri kare. Ntabwo mubona yuko nubwo ari mu kazi ariko hakiri akagoroba? Reka nkwereke, ngiye kugenda nirukanka, uri kumva? Ngiye kugenda nirukanka, nimara kwirukanka namwe muze mwirukanka, kuko nimugenda gake, uri kumva, nimuramuka mugiye gake birabareba. Reka mbanze nirukanka. Natwe tuze. Nimubanguke. Naha rwose. Washyira irido. Yabawe. Ariko reka mbabwize ukuri, uri kumva Habibu? Reka mubwize ukuri, ntukunda gusinzira cyane. Murareba ko hano ari hanze, tugiye gushyiraho rido, ariko tukiyishyiraho Hano hantu ngo aba n'abarozi. Saa 10 zuzuye twavuye mu nzu y'abantu yamaye nka Nyagasani. Zana hano sha. Hano hantu ngo aba n'abapfumu. Ehehe, bakwereka. Mugire twavuga. Mu nzu sha, injira mu nzu Habibu. Kirimo ikintu cyari aho ngaho. Ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye pe. Narigize ngo abavuna muheto baratubonye. Reka tujyameho, reka tujyameho, mubimenye neza. Saa 10 reba we, saa 10 zuzuye duhita tubyuka. Naho muryame. Turyame mwese, kutaryama. Njyewe nacyo nabacungira. Ariko reka mbanze mubwire Jose. Hano hantu ngo haba ibisambo. Nawe uturusha ubwenge, ni gute uba ushaka ko turyama wowe Wowe ugashaka? Erega n'umwebwe abana. Itagenda, ntabwo tubyemera. Ryama. Njyewe ntabwo mbasiga. Umva. Njyewe ndaryama. Nawe oya, nawe ryama, ryama nawe, hatagira icyiza gufurura. Dore wo, reka mbanze mubaze, kuri mukuru wanjye ukaba uri mukuru wacu, ariko ukaba ukunda gufurura. Naho ni muryame. Utongera gufurura. Uyu munsi ntabwo ntagusiga. Ngaho ryama, karyamira amahoro. Muhi, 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 uzi ko bwakeye? Yego ko mwana yise nijoro we. Muhi, rebera mu izina, ni ukuri kw'Imana. Ubu ngo ni mukuru wacu, ari byo cyaka tureba none dore budukereye. Habibu, Habibu, maso ngo mu rugo badusize, baradusize. Iyo tumenya tukagenda twese twaba turi mu iriba. Wereho kavuna umuheto. Rebera ni ukuri kw'Imana. Mana, uratambiye. Ubu ni saa ngahe? Uri kubona butakeye, uragira ngo badufatiremo hano? Dore iki nacyo ngo ni kirumuna cyacu, ntabwo uzi ko wowe bakunda kutwirukansa Basa bwaki. Ikibazo mu nda byanze, inzira ni ukuri kw'Imana ngo mu nda byanze. Noneho rero reka mubwire, sibyo? Icyari vuba, ishaca neza. Shinga indiba, shinga indiba. Uburyo tugiye Dore kubona. nzahisha. Noneho urabona tuzanye ibintu hano, sibyo? Icyari hano vuba. Tuzanye ibintu hano, njye ndasigara mbirinze, sibyo? Mwebwe mugiye kugenda, buri rugo rwose mugezeho mujye musabiriza mu rugo muri imfubyi, sibyo? Ariko reka mbanze mubwire. Aho bari bubafungure, dore nta n'amazi dufite, murasanga amazi ntayazanye. Reka twumve murumuna wacu inama agiye kutugira. Tubwire. Njyewe urabizi ko nkoko njyewe ni nk'agace, urabizi ko agaciro karebye ntabwo kajya gahura. Njyewe ku mukunde ni uguhita Eh, baba mana we. Yego, nari kugize. Ubu uragira ngo tujye kwiba muhinde? Mukabona mukazana. Njye reka mbanze mbabwize ukuri. Reka Jose, reka nkubwize, si we mukuru wanjye ugiye gutuma ibintu byose mbireka. Ejo bundi reba ibintu badukore, si bari bamvunnye akaguru? Si bari bamvunnye akaguru? None ngo ugiye kujya kutujyana mu bintu by'intuzi, ubu se koko uragira ngo bigende? Agakoko ukabona ukazana, sibyo? Nubona n'agaheko ukazana, tukaba dutombera, tukaba tubonye inyama. Dore mukuru wacu ibintu ari kutubwira, nawe urabizi ko akunda kwisigarira, Muragira ngo akatwoshya mugende. tukajya. Reba ejo bundi ibyo bari bankoreye. Mugende, mugende. Icyo cyanagora ariko reka nkubwire rero. Haguruka. Habi, reka nkubwire rero, dore mukuru wacu n'undi wagira ngo bamuroze ibitega. Ikintu kiriho ni kimwe tugiye gukora, ugiye gusigara kuko nibyo Uri kumva, uri kumva abeshya. N'ubundi iyo wiyemeje ikintu uba wakiyemeje. Dore mukuru wacu ibintu ari kudukorera. Ubu nkanjye noneho ngiye kwiga kugenda nk'ingwe. Noneho yaba agatoki, Ariko nibyo. yaba agatoki, Ahubwo ndagumya mwatinze. nsimbuke nk'igisamagwe gihushijwe n'ingwe. Mwatinze, ahubwo mwatinze. Noneho reka mubwire ikindi rero, mukuru wacu, ikintu tugiye kukubwira, tugiye kujya twiba ubizana ubiteka, twigenda tuza tuje Nimugende kurya. nyine, mujye kubizana. Ubyumve. Mugende, mugende. Njyewe agatoki ndakaragaza, nawe ya nkoko umenye. Noneho rero reka nkwereke, sinzi ukuntu bimeze. Njye ngiye guca hano, ugiye guca he? Ugiye guca hano, okay. Genda uhita ukarasa, uhita ukazana, uri kumva? Ariko ikindi, uri kumva, genda ujye ku dore ngizi aho ziri gutambatamba, genda usimbuke wirambe ube nanjye agatoki turahurira hano. Simbuka vuba. Yewe we. Mana we, ubusenge nunkunda bigenza ute? Ariko reka nkwereke, ngiye kugenda aho bwabaye. Ariko mana, ubu koko mu rugo ibintu badukorera ni ibiki koko? Ubu dore mu rugo baragiye, none koko ubu badusize mu bintu nk'ibi. Ariko reka ngende, ariko Reka ndeke kurira, okay? Atinzera ahantu byagiye guhigira ni he? Cyane atinze, ndabona inzara inanyica. Ubu koko twabuze n'umuntu watwijyanira koko, ngo agende dushyire mu rugo, byibuze tujye tumwahirira n'amatungo, ariko tubeho. Ibintu sinzi ko bizashoboka. Iwacu baripfiriye, barigenda. Muri iki gihugu nari nzi ko abantu bose ari beza, byibuze abantu banadufasha. Ubu koko tuzabaho gute koko? Ariko ntacyo, ubwo bagiye guhiga nanjye reka ngende, reka nanjye mfate n'igiti, nawe ndagenda nyijyane. Ariko ndabona rwose ntazana, mbona umva yenda. Ariko mbere na mbere reka amaze yo kuzana amazi, kugira ngo nibaza abafite ibyo bazanye bite tubiteka. Reka ngende. Ese noneho ko mbona amasambu yose nyazengurutse nta n'igitoki ndabona, uriya mukubitwa n'inkuba koko wasigaye mu rugo ubu yakabaye nawe atagiye guhinga? Ariko uzi ko mwabonye akangaka ndakajyana, ye ndakajyana niba muzima. Umva ko bagiye bamutubonye amarariro. Umva yewe wa mugabo, bite byawe? Ni byiza. Ko mbona ushaka gutema igitoki? Ya, ni ukuri pe. Hano ni mukwawe? Ntabwo ari mu kwanjye, ni ukuri kw'Imana. We, ubu koko wamba, ubu koko umuntu w'umusore Ushaka kubona ugiye igitoki kumpfukamisha. Ni ukuri kw'Imana pe. Umva nkubwize. Uba hehe? Mbabarira, mbabarira. Uba he? Mbiraruguru. Ndi kubona uri n'umuntu w'umusore pe. Mbabarira, umva nkubwire, mbabara, ni ukuri kw'Imana we, mbabarira. Reka nkubwire, mbabarira, ntimbabazi ngusabye. Ndi kubona uri n'umuntu Nimwe w'umusore. mwamaze ibitoki by'inaha mubitoki. Girira impuhwe pe, ni ukuri kw'Imana. None ntabwo nzongera, ndarahiye n'imbere y'Imana ntabwo nzongera pe. Ariko mbabarira, ungirire impuhwe. Ndaguhamagarira komanda. Mbabarira, ni ukuri kw'Imana pe. Ndaguhamagara ushinzwe umutekano. Ibitoki barabimaze, dore biriya byose biratemye. Ni ukuri ntabwo ari njyewe. N'ibigori ubu ngubu uri kubibarira. Uretse aka konyine nari ngiye gutema. Aka konyine se kari mu konyine. kwawe? Ni oya pe, ariko mbabarira. Mbabarira, Mbabarira, mbabarira amahoro. Mbabarira, ni ukuri kw'Imana. Coco bigiye kuzatumaraho ibitoki. Imibiri twitwaje imero nk'igiye mu kwabyo. Agahonda akagurisha, ubundi akagurisha. Umuvuna muhitura abacitseho ka Arangije sha. Niko. Umuvuna muhito. Inkoko zabyo zikora icyo cyazimaze sha. Eba kwe. Nena yewe umuntu nyibiri inkoko.